Yewe mwongeye kuramuka igihe gitondo cyiza. Uyu munsi rero ni muri ya gahunda ya guma mu rugo n'ubundi, ariko nanone dukomeza kureba uburyo umwe na bumwe igihe uri mu rugo wateka ibyo kurya byiza kandi bifite amafunguro. Uyu munsi rero tugiye kubatekera inyama zirimo umuceri. Ndagira ngo mbanze mbasobanurire bitandukanye, ni ukuvuga ngo abantu benshi bazi ko inyama ziri mu muceri cyangwa se inyama ziri mu muceri ariyo pirawu, ariko ntabwo akenshi ari kuba bimeze ipirawu ukwawo, ariko hari n'ubundi buryo bwinshi cyane ushobora guteka umuceri. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo ushobora guteka inyama ukaziteka mu muceri kandi atari ipirawu watetse. Nk'uko mubibona rero tugiye kubanza tubereke ibyo tugiye gukoresha. Dufite inyama zacu aha ngaha. Inyama tugomba kuba twakase ugakatamo utunyama dutoya, nka kwa kundi abazi asusa, uko inyama zasusa ziba zingana nitwo tunyama ukata. Hanyuma ufite n'umuceri wawe hano, ugomba kubanza kuraka umuceri wawe wawutoye neza. Hanyuma dufite ibirungo turakoresha, dufite ibitunguru, dufite poivro, dufite sereri, dufite tungurusumu twayirabye, dufite magi, dufite inyanya hano twarabye cyangwa se washaka ukanazikata, dufite na tomato paste cyangwa se ufite na sauce tomate na sorbatomo. Ibyo byose nabyo nta kibazo, ni ibi birungo tugiye gukoresha. Ikintu cya mbere rero ubu ngubu kiba kigiye gukorwa, mbere y'ibyo byose turabona dufate za nyama zacu tuzironge mu mazi meza, nitumara kuzironga tuzibize kugira ngo zishye, kuko na wa mufa hari abawukenera mu kuza kuwukoresha isosi nyuma, hari abawukenera se mu kunywa, ariko twebwe ntabwo umufa turaza kuwukenera mu muceri wacu. Tugiye kubanza tubize izi nyama, kuko turazibiza kuri kwiziniyeri irahafata iminota 15. Za nyama zacu rero tugiye kuzikaranga, turashyiramo mu isafuriya amavuta makeya, amavuta atari menshi cyane, hanyuma ashe gatoya, urabona ko zahiye rwose nta kibazo. Igisigaye ni ukuzikaranga kugira ngo tuze gushyiramo wa muceri wacu. Zikaranga akanya gato zamara gufata irangi, ariko zitari zafata irangi nk'izigiye gukaranga zivemo inyama zikaranze, ukaba gutangira gushyiramo ibindi birungo kugira ngo murabona yuko zamaze guhindura ibara, hari aziba zageze bisaba ubwo. Icyo ugiye gukora ni ugushyiramo bya bitunguru na za pwavuro.
inyama watekanye n'umuceri kuko kugira ngo bibe ipirawu nabyo tuzabireba mu minsi iri imbere hari ibirungo by'ipirawu ushyiramo hari uburyo bwinshi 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 cyane bwo guteka umuceri tuzabire ku buryo ushobora guteka umuceri mu gitoki mu birayi uburyo ushobora guteka umuceri n'amakaroni icyarimwe uburyo wateka umuceri mu mashaza umuceri wumutse umuceri na poivro bita umuceri w'icyatsi si ibyo gusa kandi tuzabereka n'ibindi mutazi ese ni gute wateka imyumbati n'amashu hamwe n'inyama by'abatanzaniya bakunda kwiga ngo ni pirawu ya mihogo ibyo byose byagiye biva muri Tanzania uko ibi nabyo icyo twashakaga byagenze neza tugiye gushyiramo na za sereri zacu nazo hanyuma dushyiremo na ya tungurusumu aho ngaho ukimara gushyiramo tungurusumu uhita ureba za magi zawe dore ngizi hano nazo ugahita uzishyiramo si byiza gushyiramo ibirungo byinshi cyane biva mu nganda cyiza no gukoresha ibiri matiyeri kandi ikindi kuri magi mukamenya yuko mbere yo gushyiramo umunyu ubanza kumva umunyu washyizemo uko ungana kubera ko na magi nayo ubwayo iba yifite umunyu iyo wamaze gushyiramo magi uzana za tomati zawe nazo ukazishyiramo kandi zikabanza zigashya gatoya hanyuma tugiye gushyiramo amazi litiro n'igice kuko umuceri wacu turashyiramo n'ikiro n'irobo hanyuma iyo bigeze hano hari uburyo bubiri hari ukuba washyiramo umuceri ukabikarangana hari n'uburyo bwo kubanzamo amazi gusa uburyo bwiza n'ubwo kubanzamo amazi kuko akenshi iyo ubanje gukaranga umuceri hari igihe biza kugushirirana bitewe n'uko hari igihe umuceri ufata hasi ugashirira hanyuma waza gushyiramo amazi n'ubundi bigakomeza bigashirira ariko iyo bigeze gutya ukareka bikabanza bikabiraho gakeya uhita ushyiramo umuceri ugategereza uko rero za nyama zacu zamaze gutogota na ya sosi yacu igisigaye ni ugushyiramo wa muceri twari twaronze neza nako wa muceri wacu wamaze kugeramo igisigaye rero ikintu cy'ingenzi tugiye kurebera hamwe muribuka twashyizemo magi tugiye kumva uko umunyu wacu ungana hari abantu bateruza ikiyiko cyangwa se bagashyira mu kiganza kugira ngo bumve umunyu inama nziza nabagira ushaka kumva umunyu uhindura ikiganza ugashyira hano agatonyanga iyo ushyize mu kiganza hari igihe ikiganza kiba cyakoze ku bintu bifite umunyu ukaza kwibeshya ku munyu ariko hano ubushyize haba hakiri natireri hanyuma ukumva uko mbyumvishe rero tugiye kongeramo umunyu aha
umunyu wagezemo igisigaye no kubireka bigatugutu. Rero wa muciri wacu twe twateguye uvanze n'inyama warangiye hanyuma twawukoreshejemo na twateguye na dodo ku ruhande zo kuza kurisha zirimo udukojete akaba ari ibiryo byiza. Nababwira ngo rero muryoherwe nibwo uyu munsi twabateguriye tuzakomeza kugenda tubereka n'utundi duce. Murakoze.